nari narivurije ahantu henshi cyane ariko byari byaranze nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro evarayifu bambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ndwaye prostate n'ibindi mwabyiyumviye ni vuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquid hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'izi imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 0789 974 72 52 Everlife icyizere cy'ubuzima bavuga ku bwiza bw'umukobwa bumugezi bwami uburanga bwawe ukugaragara ukuseka bifite igisobanuro gikomeye mu buzima bwawe bwa buri munsi mu bwiza ukuri hari imiryango myinshi uburanga bw'umukobwa bw'umudamu bushobora kumufungurira none kuki wakwicupiza kandi Fanity NN Makeup Studio hari ku bwawe ushaka gusa neza ku munsi w'ubukwe bwawe umunsi utazagaruka na rimwe mu mateka yawe ushaka ka makeup kadakabije kandi keza kuri bridal shower yawe kuri baby shower yawe cyangwa se kuyindi special occasion yariyo yose gana Fanity NN Makeup Studio sibyo gusa kandi tubafitiye nibindi bikoresho bigendanye n'ubwiza birimo makeup head wrap ndetse nibindi dukorera muri chic flow ya mbere mu muryango wa A007A ushobora kandi no kutubona ku murongo wa telefone ari wo 0782864095 cyangwa se 0782867609 ni karibu hamwe na The New Species dufite smartphones telefone nziza zigezweho z'ubwoko bwose hari iPhone Samsung n'izindi telefone itizimya idashobora gukwama kandi itindana umuriro ucaginga rimwe ku munsi tandukana n'ibintu byo guhora ugenda na chargeur dufite computer machine za MacBook ndetse n'izindi speakers zifite sound imeze neza headsets pochette za telefone nziza amasaha meza sobanutse kandi byose ku giciro cyiza amafaranga yariyo yose waba ufite urahaha dukorera kwa makuzi ruhande rwaho binjirira muri parking ni karibu inama y'umunsi ko yatangiye ambwira amazina yanjye aho ntuye cyangwa se umwirondoro wanjye muri rusange si ngombwa kuwutangaza ndashaka kuntega amatwi ukumva imba mutima zanjye n'inkuru y'urukundo nagize rwamenaguye umutima gusa cyane cyane ndashaka kuba ubutumwa uzabungereza ko twahoze dukundana ndabyibuka nari nagiye gusura inshuti yanjye yari irwaye uwo munsi niho nge nawe twahuriye mu gutaha wansabye kumperekeza ndabyemera mu gutandukana nsaba nimero ndayiguha byatangiye gutyo gahoro gahoro ariko ngakunda cyane uburyo wampaga kuhaje muri buri kimwe nakoraga wagiye unsaba ko tubonana ndetse amaso yanjye kenshi akanyereka kunkunda ariko umutima ugatinda kubyizera tariki ya 28 ukwakira nibwo watoboye umbwira kunkunda maze ukuri nakubonagamo icyo gihe uburyo utirariraga nk'abandi basore ngo wigaragaze uko utari ibyo byose nibyo byatumye nkwemerera turakundana icyo gihe warankunze ndaryoherwa ngashima cyane uburyo wari waratoje abavandimwe bawe kunyubaha urukundo rwakomeje kugenda rukura gahoro gahoro amajoro menshi tuvugana kuri telefone ubutumwa bugufi bwa buri kanya tubwirana ko dukundana icyo gihe nigaga hafi yaho wakoraga guhura kwacu twembi byarorohaga iyo twabaga turi kumwe numvaga nta munezero urutuwo mu buzima tariki 18 Gashyantare ndabyibuka hari mu mwaka w'2014 ziri mu yo ntazibagirwa na rimwe mu buzima bwanjye nibwo bwa mbere nakwihaye wese nkwiyereka ntaho ngukinze tubitekerezaho turabikora nge nawe turaryamana icyo gihe nari mfite umunezero udasanzwe ariko nanone uvanze n'ubwoba
ntekereza nti none namara kuguha icyo washaka gukandekana bigenza nti tariki ya 7 mata muri uwo mwaka nubundi umara impungenge tuganira ku buzima bwacu twembi biratinda ndibuka umunsi nkubwira ko ntwite bwa mbere ntiwanyihakanye cyangwa se ngo ntere umugongo nge nawe twaricaye tubiganiraho maze kubw'igihe cyari kitaragera n'ubushobozi ari ntabwo unsaba kwinda tuyikuramo ndabyemera ngemera atari uko mfite umutima wa kinyamaswa ahubwo urukundo nagukundaga rwatumaga nkumvira muri byose rimwe na rimwe rugatuma nkora nibyo ntabanje gutekerezaho nda tuyikuramo ndibuka mari by'umweru bibiri mu bitaro nenda gupfa ariko ntiwandeka wambaye hafi uko wari ubishoboye kose ibyo byose tubicana mari nacyo cyatumaga ngukunda kurushaho komeza gukundana tubwirana byose nta mabanga bahagati yacu nta na kimwe ntakoze ngo nkunezeze gukunda nta kuryarya nkuganiriza nta kubeshya inshuro nyinshi wandebaga mu maso umbwira kunkunda numvaga iyaba byari bishoboka ngo wirebere mu mutima wanjye ingano y'urwo ngufitiye nagezaho numva nta jambo na rimwe ryashoboraga gusobanura uwuriwe kuri njyewe ibihe by'umunezero twabicanyemo twarababaranye musore Nibu utabyirengagiza twarawubanye hari ibyo nibuka nkarushaho kugukumbura hari nibyo nibuka nkarushaho kukwanga gusa byose nagahinda nta nabi nkwifuriza Nibuka uburyo twajyaga dufeta anniversaire yacu cyane ko amasabukuru y'amavuko yacu yari yegeranye ibihe by'umunezero byaje guhinduka marira dakama Munsi naguhamagaraga ntiwitabe ikintu kitari cyarigeze kibaho na rimwe naraguhamagaye ijoro ryose uranyihorera nkoherereza ubutumwa ntiwansubiza umutima wanjye utangira gutera vuba ibitekerezo birushaho kwihuta ntekereza ko hari hari icyaba cyakubayeho sinkimenye icyo gihe gahunda zanjye ndazisubika ngo mbanze menye amakuru y'umukunzi njya ku kazi bagenzi bawe bambwira kutakoze niko kuza mu rugo ngo ndebe ko waba wabaye amahoro inzira yose naje nguhamagara umutima wanjye utari hamwe nkinguye urugi mbona ntihafunze nkinguye icyumba sinakubona ubwo nsubira muri salon mba nicaye numva ibitekerezo biri kunsiga nturi kwitaba telefone ku kazi nturiyo mu rugo ndahageze sinahagusanga numvaga byanze bikunze hari icyakubayeho ntazi mugiye nkicaye muri salo nkibaza aho ushobora kuba uri mbonuvanye n'undi mukobwa muri dushe icyo gihe umutima wanjye wanze kwizera iby'amaso yabonaga icyo gihe niba ubyibuka neza nari ntwite inda ya gatatu n'ubundi inda ya kabiri yo sinyitindaho kuko twayikuyemo n'ubundi umbwira ko ubushobozi ari ntabwo ariko iyo ya gatatu noneho nari namaramaje nanze kuyikuramo neza naravugaga nti ababyeyi bazatinda babyakire bazashyira babyumve ariko numvaga ntashaka kuyikuramo uwo munsi niho inzira y'umubabaro wanjye yatangiriye icyaje kunshengura umutima n'uburyo wagerageje kunyumvisha ko uwo mukobwa muvanye muri dushe atari wowe yaje gusura umbeshya umbwira ko yaje gusura mushiki wawe mwabanaga mu nzu mushiki wawe nawe akomeza kuguhishira umukobwa amaze kwitunganya koko arasezera aragenda nyuma y'iminota mike umukobwa agiye n'uwari umuherekeje agarutse nawe uti ndaje gato hari umuntu ngiye kureba pumbe wabanje kunjijisha gato wowe na mushiki wawe mubikora mu manyanga ngo ntamenye ikijya mbere cyo twaragisimbutse nticyaduteranya mubabarira atari uko ndi ikigo ry'icyo kwizera ibinyoma byawe ahubwo ari urukundo nagukundaga rutagira ingano natangiye kujya nguhamagara rimwe na rimwe ukanyihorera ubundi ukanyita bari ukunyikiza inshuro nyinshi ukankupa sinsobanukirwe ukagerageza gushaka impamvu aho zitari ngo dukunde dushkwane wenda wambonaho ikosa rituma undeka
mukumbabaza gutyo wakomeje kujya umbwira ko nkunda. Ngeze mu rugo ababyeyi nabo batisanga waguteye inda. Inda nayo yaje kuvamo kubw'agahinda n'umubabaro, intimba n'amarira nahoranaga buri munsi. Nakubaza ntiko ntacyo wamburanye n'iki gituma umbabaza bigeze aha. Ugatangira guhimba ibinyoma, kuva ubwo dutangira kujya dupfa ubusa, wari utakintega amatwi, buri kimwe mvuze kikakubabaza, utagishaka ko ngira icyo nkubaza, ngo ngomba kumva no kwemera ikintu nk'uko ukimbwiye nta bisobanuro ngomba. Umunsi umwe nkumva ndakwanze kubwo kunkomeretsa bigeze aho, undi munsi nawo nkumva ndacyagukunda yewe ndanagukumbuye, ariko byinshi nabonaga byatumaga ndushaho gutakaza icyizere no kwanga urukundo muri rusange. Ibuka ubwo narimo ndeba amafoto muri telefone ya murumuna wawe, nsangamo screenshot y'ifoto y'umukobwa wa postinze kuri stati yawe, ugira uti unbreakable. Nkibaza impamvu ntayibonye iyo foto y'ipostinga, kumbe wari wanyambuye ubushobozi bw'abashobora kubona status yawe. Abakoresha WhatsApp bo barabyumva vuba, bisobanura neza ko nanjye iyo wajyaga gupostinga ifoto yanjye kuri stati yawe, hari abo wabanzaga kubroka ngo bataza kubona ifoto yanjye kuri stati yawe. Njye nabona ifoto yanjye wayipostinze nkumva ndishimye, nkatekereza ko koko hari uri proud yanjye, kumbe hari abo wabaga udashaka ko bamenya ko turi kumwe. Icyo gihe nabwo mbikubajije iby'ifoto turabipfa, aba ari wowe undusha kurakara, ndetse akenshi na kenshi ntisanga ari njyewe uri gusaba imbabazi. Ese kubera iki? Inshuro nagerageje kukureka no kukwikuramo zo ntizigira ingano, rimwe na rimwe nkirakarira niziza kuba umunyantege nke mu gufata icyemezo, ariko nanjye ntiyari njye yari amarangamutima. Iyo twabaga tutari kumwe, twavuganaga umwanya munini kuri telefoni. Inshuti zanjye nyinshi nzitera umugongo, abavandimwe mbaburira umwanya, maze kumbabaza nisanga ndi njyenyine ntafite n'uwo ndirira. Twajyaga tuganira ku hazaza hacu, dushyira urukundo imbere tuvuga tuti burya ibintu ni ibishakwa ejo cyangwa ejo bundi natwe amahirwe yadusekera tugatunga nk'abandi. Muri duke nabaga nakuye mu biraka nakoraga hirya no hino nkakongerera ngo ndebe ko business yawe yatera imbere, nkabikora atari ukubinsabye ahubwo umutima ukunda waribwirizaga. Nari umukobwa utagukurikiyeho ibintu cyangwa se amafaranga, sinigeze ngusaba ngo nsohokane muri hoteli y'inyenyeri, sinagusabye amafaranga yo gukoresha imisatsi cyangwa inzara nk'uko abandi bakobwa babigenza. Iteka ryose nirinze kuba umutwaro kuri wowe, buri kimwe wampaye byari ubushake bwawe, ntabwo ari uko nabaga nakigusabye. Maze umaze kumburaho ikosa n'impamvu, unde kumbwira ko ubushobozi bwawe ntaho buhuriye n'ubw'iwacu, ababyeyi banjye batakwemera. Unde kumbwira ko ugiye gushaka amafaranga, ndetse ko icyatumye umbabaza ko ari ukugira ngo nkureke, nkwikuremo nkwibagirwe nawe ubanze ushaka ubuzima muri Kigali. Unsezera umbwira ko unyifuriza amahirwe masa, no kuzabona umugabo nkunda uzampoza amarira wanteye, ndetse ko nawe niyo wakongera gukunda uwo mukundana utazigera umukunda nk'urwo wankundaga. Nyamara wari ubizi neza ko nta na rimwe ubushobozi buke bwawe bwigeze buba ikibazo kuri njyewe. Nagukunze nsize abari bafite umufuka ubyimbye nkurikiye icyo umutima wanjye washakaga. Umaze kumpaga no kumpararukwa, uramburoka, nimero yanjye uyishyira muri blacklist. Nanjye ndakumvira ndatuza, numvaga hari birangiye burundu ngomba kuguha amahoro wansabye. Mu gihe narimo ndwana no kukwibagirwa, musego wanjye uhora utose kubera amarira, urongera uragarukana none umbwira ko nubwo wandetse ukinkunda. Ese ni iki nakoze cyatumye unkinishiriza umutima bene aka kageni? Rimwe mfata icyemezo numva natwika buri kimwe wampaye nk'impano ngo ndebe ko nakwibagirwa,
ariko nakwibuka ya magambo meza wambwiraga uzimpa imbaraga zikabura ndasa nk'uwibuze rimwe na rimwe nisanga ku mubumbe utandukanye n'uw'abandi bantu batuyeho isi yambanye ntoya umutima wanjye uhora uva amaraso uwakamvuye niwe wankomerekeje mfite ikibazo kimwe nshaka kukubaza ese waba warigeze unkunda byibuze n'umunsi umwe ese aho uri kure yanjye byibuze huranezerewe amafaranga se wagiye ugiye gushaka urabona birimo biraza sindi buvuge ko nicuza ko nagukunze cyangwa se nicuze cyatumye nkumenya kuko umunsi umwe wigeze kuba byose nari nkeneye mu buzima muhungu twahoze dukundana nifuje kugusangiza ubu butumwa ntekereza ko hari ushobora kuba ari bwo bwa nyuma nyuma y'igihe kinini mbigerageza simbibasha nkwifurije ibyiza byose iyisi ishobora gutanga nkwifurije urukundo n'umunezero bikubye kabiri ibyo waburiye iruhande rwanjye ubutunzi n'amafaranga wagiye ugiye gushaka nizere kugeze ku rubigwiza rimwe na rimwe gutandukana n'uwukunda bituma wumva usa n'ubuze buri kimwe cyaguhaga umunezero muri ubu buzima nshuti zanjye mwumvise iyi nkuru mwirinde kuntuka no kuntera amabuye buri wese muri ubu buzima bafite uruhande rumuca intege rutuma afata ibyemezo by'ububwa gusa kimwe cyo nabwira abakobwa bumvise inkuru y'ubuzima bwanjye mube maso mutazakomeretswa n'urukundo nk'uko nakomeretse abo mukunda mubakunde ariko mubizere nk'abantu ntimubizere nk'abamarayika inama y'umunsi ngubu butumwa natumwe gutumika ubinshuti n'abavandimwe turimo turatoragura uduce tw'umutima wasize umenaguye tuduterateranya ngo turebe ko uyu mukobwa yakongera kuba umuntu nshuti zanjye gukomereka umutima bimeze nko kuvunika zimwe mu mbavu nta n'umwe wabirebesha amaso ngo abibone nyamara wowe buruko uhumetse urababara twirinde gukomeretsa imitima nari narivurije ahantu henshi cyane ariko byari byaranze nyuma kubw'amahirwe nza kugana ivuriro Everlife bambaye imiti ndakira neza ubu nta kibazo mfite nari ndwaye prostate mwabyiyumviye nivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquid hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diyabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga kuri 07/79/94/72 Everlife icyizere cy'ubuzima uyu munsi abantu bagera kuri miliyari 6.5 ku isi niho batuze smartphones na urimo nyamara uhora n'inzozi zo gutunga ibikoresho bya elektronike byiza biramba bihendutse kandi bigezweho ntugasiragire ukundi kuko wahuye n'ubigufashamo twitwa the new species tugufitiye telefone nziza zirangajwe imbere na iPhone Samsung dufite amasaha meza ari class computers nziza zitazagutengwa mu mirimo yawe hamwe na speakers nziza kuvuga neza bikaba akarusho tugana aho dukorera ni kwa makuza iruhande rwa parking nimba kandi unaniwe dutuma aho tubikuzanira aho uherereye hose ibyiza nk'ibi n'ahandi wabisanga gerageza aya mahirwe uzanshimira nyuma the new species beyond expectations 50% ku isi yose y'abashakanye birangira batandukanye ingwe nye mu 10 zisenyuka mbere y'imyaka 10 muri Afrika 60% y'abashakanye bwa kabiri kandi nabo birangira batandukanye mu Rwanda imibare y'ibirego by'agatanya izamuka buri munsi imwe mu mpamvu zikomeye za divorce ni ibikomere bitakize ababombi baza bafite ari nabyo byangiza byinshi nyuma yo kubana ndetse n'ubumenyi buke ku mibanire y'abashakanye
abantu 800,000 bapfa biyahuye buri mwaka bitewe n'ingaruka za depression cyangwa se agahinda gakabije gaturuka mu bikomere by'urukundo cyangwa iby'imiryango. Buri masegonda 40 ku isi haba hapfuye umuntu. Ushobora kubukutsa umutima ariko humura, kimwe cya kabiri cy'abarwayi ba depression barakira ndetse n'ingo zabo